Mbahereje ikaze hano kuri Byose Byose TV. Nk'uko mubibona rero, turi ku kibuga cyo mu Nzove, ahashoje umwitozo wa nyuma w'ikipe ya Rayon Sport ubwo yari irimo kwitegura umukino w'ikipe ya Police Football Club bazakina ku munsi w'ejo. Murabibona rero imyitozo yiganjemo physique, ama schéma tactique. Murabibona neza yuko Hategekimana Corneille yari arimo kugenda abatoza, babwira bati: "Mukora iki, mukora iki?" Bakinnyi nabo bavuga bati: "Ewana kabisa, turabikora, turabikora kubera ko ariko kazi katuzanye." Ndasuhuza rero aba diaspora hirya no hino aho baherereye. Ndagenda nsuhuza bari mu Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya, Congo ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, Mozambique, Zambia, Malawi, mwese ndabasuhuje cyane cyane cyane. Abantu bari mu Burundi barimo Didier Jackson, ndetse muri Amerika Fabien, nawe Fabien ndagushuje cyane. Ndasuhuza kandi Yvette muri Canada, nawe ndagukengurukiye. Ndabasuhuje cyane. Nk'uko mubibona rero, abo bose baba bagiye ari abakunzi ba Byose Byose TV, baba bagiye ari abakunzi ba APR, aba Rayon Sport, mwese ngira ngo murabizi ko ngenda mbagarukiraho ku nkuru z'amakipe yanyu, mugenda mugezwaho 5 kuri 5. Nk'uko nabibamenyereje rero, nababwiye yuko ntazabicisha irungu, ntazabazanira amakuru azira imuha no gusesereza. Niyo nzajya mba, ntabwo nzajya mbaha amakuru azira imuha no gusesereza, ntabwo nzajya mbaha amakuru ari rumors. Rumors yego ziravugwa, zikaza kugera igihe zikabyara ikintu kizima, ariko rumors akenshi yaba ari rumors nyine, aba ari ibihuha. Ibihuha rero ntabwo uzabyumva hano kuri Byose Byose TV. Icyo ngusaba ni ukutublessinga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ugakanda akazogera, ugakanda like, ugakanda share, ugasharinga bagenzi bawe niba wagiye ukunda ibiganiro byacu tugenda dukora. Ikindi kandi, niba uri umukunzi wacu, dukunde udukundire n'abandi. Turi mu Nzove rero, turi mu Nzove. Abakinnyi batigeze bakora imyitozo n'ubundi ku ruhembe hari Aimable Nsabimana, niwe utigeze ukora uyu munsi, ndetse na Ombarenga Fitina urimo kugenda akorera ku ruhande, utaramera neza cyane. Hakaba hari Charles Bare utarimo kuboneka, ndetse na Elenga Ekanga utegerejwe kuri uyu mugoroba, we n'umutoza Robertinho Goncalves de Carme Oliveira. Robertinho rwose, abo ntago bigeze bakora imyitozo: Aimable Nsabimana, Majaliwa, Charles Bare, abo bose ni abagiye badakora imyitozo kuri uyu munsi. Kabange arahari, ameze neza, Yusu Diani, Omar Nyinge, Kadime Ndiaye, Pasia Ndikuriyo, Forunganye, Muhire Keve kapiteni waza, ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye hagati nka Kanamugire Roger, Ndayishimiye Richard, Niyonzima Olivier Sefu. Ku ruhande ba Haji barahari, bameze neza. Azizi Basane we rwose yari arimo guca inshundura ahangaha, ubona yuko arimo kuzireba neza. Furunganye reka sinakubwira, yari arimo gushota nyuma yo kumva yuko barimo kugenda bamushakiraho undi mwataka wo kugira ngo baze barebe yuko babica bigacika hano. Siroga ya perezida cyangwa se abayobozi ba Rayon Sport barimo kugenda bavuga bati ibizaba byose, yaba Nsabimana Aimable, icyo yaba abo ba Munyakazi Sadati, yaba abazaza bose bagenda bashaka yuko badukoma mu nkokora, abo bose turabacisha ku ruhande. Abo bose ntabwo dushaka ikintu cyatuma ducika intege, intege zatuma tudatwara shampiyona. Ati nubwo twaba tutayitwaye, ati bizatubabaza ku rwego rukomeye, ati ariko intumbero cyangwa se ambition cyangwa se purpose ni uko twatwara igikombe cya shampiyona, byaba akarusho tukajya mu marushanwa mpuzamahanga nka CAF Confederation Cup ndetse cyangwa se CAF Champions League. N'abakinnyi rero bari bagiye biganjemo abakinnyi bakiri bato rwose, ubona yuko Rayon Sport irimo kugenda yintroduiza ama produits akiri matoya. Urababona rwose bari bameze neza, barimo kugenda batusha kuri baro. Uwo nguwo ni Mazimaka Andre, arimo umutoza mukuru w'abazamu, arimo kugenda atoza Kadime Ndiaye, arimo kugenda atoza Pasia ndetse n'aba bana ngira ngo murimo kubabona neza. Abana nabonye harimo umwana ewana kabisa ufite detente, uzamuka urambuka, ni umwana ntago ari muremure cyane, ni mugufi, ariko nabonye azatanga challenge, cyane. Murabibona rero ikipe yari irimo kugenda ikomeza yitoza, ntago bigeze bakora imyitozo myinshi cyane bitewe nuko ntago bakwinaniza cyane. Dore wa mwana nababwiraga n'uyu nguyu, ntago bakwinaniza cyane bitewe nuko ku munsi w'ejo bafite umukino. Ikipe ya Polisi nayo irimo kwitoza imeze neza cyane. Icyo twiteze nuko mu kanya gato twavuganaga na Wamateka, kuko bo bakoze mu gitondo, twavuganaga na Mashami Vincent atubwira ati ikipe ya Rayon Sport ati nubwo imaze kudutsinda imikino myinshi, atariko icyo tuzi nuko shampiyona ntago imikino ari imwe, imikino ntago isa, ati tugomba gutsinda tukabona amanota 3 muri rusange, tugakomeza kwa nshena nyine n'imikino izakomeza y'umunsi wa 15. Umunsi wa 15 rero Rayon Sport izaba yagiye kwakira ikipe izaba yagiye gusura ikipe ya Mukura hariya i Huye, bakazaba rwose barimo kugenda bajya ku gicumbi cy'intwari, bajya ku gicumbi cya Rayon Sport, sorry, bajya gusura ikipe yabo y'abaturanyi ya Mukura Victory Sport. Nuko rero nuko byari bimeze hano mu Nzove. Murabibona yuko abahungu bameze neza, barimo kugenda babimininamo bitoza gushotera mu izamu. Ni Forunganya, dore uwo nguwo ni Fisto, bari barimo kugenda babatoza gukora kuri baro no gushota mu izamu badahagaritse, udahagaritse, gutera baro utahagaritse. Nibyo uyu mutoza Selami yari arimo kugenda abatoza kugira ngo barebe ni uburyo bakomeza kugenda bongera ibitego. Mbibutsa yuko rero barayoboye n'amanota 33, ikipe ya APR niyo ikurikira ku mukino ku rutonde ni n'amanota 25, n'amanota 25. Rero urumva yuko APR nayo iri hafi aho ngaho. APR nayo rwose urumva yuko icyo bisaba Rayon Sport ni ugutsinda imikino yabo yose kugira ngo barangize fazare bayoboye aribo ba mbere. Kipe ya APR nayo tukomeje tuyikomojeho cyane, nuko ikipe ya APR nayo yabaye igera muri Musanze rwose, nayo ikazaba ikina ku munsi w'ejo ku isaha y'isa 9. Ariko icyo wamenya ku ikipe ya APR nuko mu mikino 5 imaze guhura n'ikipe ya Musanze, ikipe ya Musanze yarabiriye, yariye APR yatsinze Musanze inshuro enye zose ikipe ya APR ireba mu izamu rya Musanze, ariko nta kunganya kwabayeho, ahubwo Musanze yatsinze umukino umwe mu mikino 5. Ikindi wamenya kuri Musanze nuko bamaze guhagarika umudefanseri wabo wari umaze ngo wagize uruhare mu gutsindwa kwa Musanze ubwo bari baje gusura ikipe ya Vision ku munsi wo kuwa mbere, maybe ndumva ariko bimeze, ku munsi wo kuwa mbere ubwo bakinaga kuri Kigali Play Stadium, ubwo bakinaga rero bakaza gutsindwa ibitego 3 n'ikipe ya Vision Football Club, ikaza kubatsinda rwose bagasubira hariya i Musanze barimo kwimyiza imoso. Ni ukuvuga ngo rero ikipe irimo guhabwa amahirwe ku munsi w'ejo nuko ikipe ya APR n'ubundi yakomeza kugenda itsinda. mu buryo buyoroheye 5-5. Icyo nakubwira kandi rero nuko ikipe ya APR yamaze kongera kugarura abakinnyi bayo bari bamaze iminsi batari kuboneka cyane, yamaze kongera kugenda ibarekipera rwose, nta kibazo. Ba Dauda Yusuf bagarutse, abo ba Chidibere n'ubundi baracyari muri swadi, ba Godwin Odibo baracyahari bagishakishwa aho bazajya, baracyagenda babashakira rwose. Ikipe ya APR iracyarimo kugenda ibashakira aho bagomba kwerekeza. Ni ikipe rero ya APR yaherekejwe n'abafana benshi, bamwe bagiye kurara i Musanze, abandi baragenda mu gitondo. Abo twavuganaga rwose bambwiraga yuko mu gitondo bari bube bamaze ku isaha saa 3 bari bube bamaze kuba bagera hariya i Musanze gukina n'ikipe ya Musanze. Abafana ba APR nabo muri iyi minsi ubona yuko bararyohewe, bameze neza muri rusange. Imikino yose uzayikurikirana hano kuri Byose TV live, uzajya ugenda uyikurikirana 5-5. Icyo nagusaba rero ni ukugenda utuburesinga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ni ukugenda usubscribinga, ukalikinga, ugasharinga, mbese niba wadukunze ukagenda usharinga bagenzi bawe nabo bakagenda bareba ibyiza by'ikipe by'amakipe yanyu ndetse n'ibyiza tugenda tubagezaho hano 5-5. Ndabakunda cyane, na amakuru y'imikino nakagaruka hano kuri Byose TV. Ciao ciao.